ariyo nasomye sorry y'umutipe yaranditse ati ngewe natanze amadolari 100 nzi ko uyu mwana agiye gupfa. Ubu ngubu ari mu maresitora za convention ari Kigali yose, ari kujya mu matrip hehe na hehe ku mafaranga yacu. So iyo umuntu akubwiye ati ese kutarapfa nanatanze amafaranga naya none ugasanga una copine hari ubu ngubu ufite copine ubu ngubu bimeze neza. Yego, abantu bashaka impeta kuri iyi finger ni benshi. Uyu yaciriweho iteka na benshi, bamwe bamushinyagurira abandi bamubwira amagambo mabakomeye, ari nako bamwe bamusheteragaho amafaranga igihe hazapfira. Gusa nk'uko Mutambuka yabyivugiye, ntawamenya gahunda z'Imana, kuko ngo na bamwe muri aba bamusheteragaho amafaranga yamenyemo bamwe bitabye Imana mbere ye. Ku gicamunsi cya tariki 19 Ukuboza nibwo inkuru mbi yatashye u Rwanda ko DJ Dizzo yitabye Imana. Yewe iminsi mikuru bivugwa ko ari iminsi yo kwisasira roho z'abatagira ingano. Inguni hafi ya zose Sekibi cyangwa se Rusuferi ari kuzikoramo akazi katoroshye, ndavuga gutwara amagara y'abatagira ingano. Ngo biri muri misiyo yo gutotora abatanzwe mu misiyo, ibitambo n'ibindi bitandukanye. Ese koko inkuru mbi turi kugenda twumva muri iyi minsi mikuru zifite aho zihuriye n'imyuka mibi iri kuri misiyo iri kwivugana amagara ya benshi? Ndakeka ibi rwose ujye ubyumva. Gusa mu cyegeranyo cya none si ibyo tugendereye, ahubwo tugiye kuvuga kuri amwe mu mateka y'umunyabigwi witabye Imana, ari we Mutambuka Derrick bakunda kwita DJ Dizzo. Uyu yaciye mu bikomeye mu mwaka 2015, dore ko yakatiwe imyaka 9 n'amezi 9 ashinjwa gufata ku ngufu abagore ndetse no kubakomeretsa. Amateka n'ibigwi bya DJ Dizzo nibyo tugiye kuvugaho hano kuri Deep Media TV. Nje mugiye kubana ni Habimana Jean Dodi, ikaze mwese. Uyu ni umunyarwanda uri mu bari bafite impano idasanzwe yo kuvanga umuziki, yitwa Mutambuka Derrick, yamamaye nka DJ Dizzo. Uyu musore wavutse mu mwaka w'1999 yari amaze imyaka igera kuri 17 adakandagira mu Rwanda, dore ko yabaga mu Bwongereza ndetse akaba ari naho yakoreraga umwuga wo kuvanga umuziki. DJ Dizzo mbere yuko agaruka mu Rwanda yaherukaga mu Rwanda afite imyaka 7 y'amavuko gusa, ndetse ubwo yageraga mu Bwongereza we n'umuryango we yabaye ubuzima bwe busanzwe, harimo kwiga ndetse no gukorerwa ibindi byose bitandukanye nk'umwana warerwaga. Mu Bwongereza mu mujyi wa Newcastle niho DJ Dizzo we n'umuryango we bari batuye, ndetse niho yize amashuri abanza, ayisumbuye ndetse na kaminuza. Anahakorera ibitaramo bigiye bitandukanye kuko ariho yatangiriye umwuga we w'ubu DJ. Mu mwaka 2018 ubwo yari afite imyaka 19 y'amavuko gusa nibwo yamenye ko afite kanseri yo mu muhogo. Ahabwa ubuvuzi bwose bushoboka, nyuma y'amezi 3 asubira mu buzima busanzwe. Muri Mata 2021 mu gihe cya COVID-19 yatangiye kumva uburibwe mu nda. Mu Kuboza 2021 bamukorera isuzuma basanga yafashwe na kanseri ku magufwa ari hejuru y'ikibuno, ateye mu buryo bumeze nka vora y'imodoka. Tariki enye Mata 2022 nibwo abaganga babwiye DJ Dizzo ko asigaje iminsi 90 yo kubaho. Yavuze ko abaganga bamutereranye, kanseri itakabaye yarageze kuri urwo rwego. Uyu musore yavuze ko ibizamini yakorewe mu bihe bitandukanye byagiye bigaragaza ko kanseri yagiye ikura ku mubiri we, kuva ku gufata hafi y'umugongo mu rutirigongo kugeza ku gufatwa hejuru y'ikibuno. DJ Dizzo mu kiganiro yagiranye na Inyarwanda avuga ko hari igihe cyageze bamushyira mu cyumba cy'abantu bategereje gupfa. Abanyarwanda ndetse n'abandi ba diaspora bacyumviye inkuru bakozwe ku mutima n'uyu munyarwanda urimo kubabarira mu gihugu cy'amahanga, kandi hari igihugu cyamwibarutse cyamuha ibyo yifuza byose mu minsi mike yari asigaranye yo kubaho. Binyuze mu itangazamakuru ndetse na nimero ya telefone ya Papa Dizzo, abantu batangiye kumuha ubufasha bwo kugaruka mu gihugu cye cy'u Rwanda cyamwibarutse, nyuma y'uko bari bamaze kumenya ko nawe yifuza kuba yarangiriza ubuzima bwe mu Rwanda. Mu ijoro ryo kuwa Kane tariki 23 Kamena 2022 yahagurutse mu mujyi wa London mu Bwongereza, afata rutema ikirere indege ya Rwandair agera mu Rwanda ahagana saa 11 z'igitondo ari kuwa Gatanu. Uyu musore yageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali ari kumwe na Sumubyara ndetse na murumuna we, yakiriwe n'inshuti ze ndetse n'abavandimwe. We n'umuryango we bahise bajya kuba mu nkengero z'ubusitani bwa Rugende, aho n'ubundi uyu Sumubyara yubatse inzu.
DJ Dizzo yavuze ko amafaranga yari akenewe kugira ngo agere mu Rwanda yabonetse nyuma y'icyumweru kimwe, ndetse aranarenga. Yanashimiye cyane abamufashije kugira ngo aya mafaranga aboneke anagaruke mu Rwanda, anavuga ko kubona igikorwa wiyemeje giciyemo aba ari ibintu by'agaciro cyane. Abanyarwanda benshi bishimiye kuza kwe, haba bamufashije ku nkunga y'amafaranga ndetse n'inkunga y'amasengesho. Tariki 30 Kamena 2022 byari kuwa kane nibwo bakoreshaga urubuga rwa Twitter rwahindutse X bakoze icyitwa Space cyangwa se ahurira abantu bakaganira ari benshi. Iyo Space bari bayise We Need Our Money Back. Abakoresha urubuga rwa Twitter rwahindutse X bagaragaje ko bamenye amakuru yuko bafashije umuntu bazi ko ari imbabare, naho yajyaga afata abagore ku ngufu aho yabaga Newcastle mu Bwongereza, ndetse ko yanakatiwe igifungo cy'imyaka 9 n'amezi 9 azira gufata ku ngufu no gukomeretsa abagore. Nk'uko babikeshaga ikinyamakuru The Choice Live cyatangaje ko Mutambuka Derek yakatiwe imyaka 9 n'amezi 9 kubera gufata abagore babiri ku ngufu mu ijoro ryo ku ya 20 Ukuboza 2015 nyuma y'uko yaravuye muri night club iri i Sunderland City. Amakuru avuga ko uyu musore wari ufite imyaka 17 icyo gihe yaravuye muri night club nijoro cyane yasinze, nyuma abona umugore amwirukaho ashaka kumufata ku ngufu ndetse anatangira kumanura ipantaro yari yambaye. Kubw'amahirwe uyu mugore yaje gutabarwa, hanyuma arataha, ndetse Mutambuka Derek aramukurikira kugira ngo amenye aho ataha. Mu kugaruka kandi ataha yaje kongera guhura n'undi mugore nawe ashaka kumufata ku ngufu. Si byanarangiriye aho, aranamukomeretsa bikabije ku buryo yamusigiye ibikomere bigera kuri 34 byose. Si abagore gusa kandi kuko Mutambuka Derek yakubise n'abagabo babiri bagerageje gukiza aba bagore. Ibyo byose byabaye ari mu ijoro ubwo yaravuye muri night club iherereye i Sunderland. Nyuma yaho DJ Dizzo yaje kugezwa imbere y'urukiko kugira ngo aburane kuri ibyo byaha yashinjwaga byo gufata abagore ku ngufu ndetse no kubakomeretsa. Hanyuma yaho umucamanza Robert Adams yanzura ko akatiwe igifungo cy'imyaka 9 n'amezi 9 ari muri gereza. Muri urwo rukiko wari umuhagarariye mu mategeko witwa Equalitiana yaje kuvuga amagambo atarashimishije abantu nk'uko ikinyamakuru Independence cyabyanditse. Equalitiana yarageze ati iki cyaha cyo gufata ku ngufu no gukomeretsa kirakomeye ndetse cyane, ariko uko Derek yagikoze ntago byagakwiye gukomezwa cyane kubera ko ari umwana kandi akaba yari yarananyweye n'inzoga. Iki kinyamakuru Independence cyahise cyandika ku burenganzira bw'abagore ndetse banamagana imvugo yakoreshejwe n'uyu Equal avuga ko icyo cyaha cyaremerejwe cyane mu buryo butari bukwiye. Icyo gihe abo bagore bafashwe ku ngufu bashimiye kuba barabigejeje mu nkiko kuko 15% by'abagore bafatwaga ku ngufu aribo bagezaga ikirego cyabo kuri polisi, abandi 85% bakabigumana. Derek kuko yari atarageza imyaka y'ubukure yafungishijwe ijisho ndetse bimuha amahirwe yo gukurikirana inzozi ze ndetse no kwagura umwuga we wo kuvanga umuziki. Nyuma yo kumenya amakuru ko asigaje iminsi mike yo kubaho, DJ Dizzo yatangaje ko yifuza kurangiriza ubuzima bwe mu Rwanda. Nyuma nibwo abantu bahise batangira kumuha ubufasha kugira ngo agere mu Rwanda ari hazarangiriza ubuzima bwe. Abantu bari bataramenya aya makuru kuri uyu musore ku byari byarabaye ubwo yari ari mu Bwongereza n'ukuntu yakatiwe imyaka 9 n'amezi 9. Aho bamenye aya makuru yose y'ubuzima bwa DJ Dizzo bagiye kuri Twitter bakora space nk'uko natangiye kubibabwira, bakora space bise We Need Our Money Back, bashaka kugaragaza ko bakeneye gusubizwa amafaranga yabo, ko bitari bikwiye ko bafasha umuntu wari ufite iriya mico. Muri iyo space ndetse n'ibitekerezo bigiye bitandukanye, bamwe bemezaga ko bakwiye gusubizwa amafaranga yabo batanze, abandi bakavuga ko babikoreye umutima ukunze, ko batabikoreye intungane. Gusa byarangiye bamufashije ndetse biyemeza kumuba hafi kugira ngo azatabaruka amahoro. Ku gicamunsi cya tariki 19 Ukuboza 2024 nibwo inkuru mbi yumvikanye ko uyu Mutambuka Derek yitabye Imana. Dukomeze twihanganisha umuryango we kandi Imana ikomeze kumutuza heza. Naho umuryango we, inshuti n'abavandimwe be bakomeze kwihangana muri ibi bihe bitoroshye byo kubura umuvandimwe wabo. Ndabashimiye mwese twabanye. Njye wumvaga na Rehabimana Jean Dodi. Iyi ni Deep Media TV ku isoko y'isomero y'ibyegeranyo, dore ko twibanda ku busesenguzi n'ubusizi mu myidagaduro, politike ndetse n'ubuzima rusange bw'abaturage.